Ku itariki 5 Nyakanga 2026 habaye irushanwa rya Liberation Boxing 2026 ryabereye muri Petit Stade i Kigali. Muri iri rushanwa Anita, Pendo na Mama Sava bari ku rutonde rw'abagomba gukina umukino w'iteramakofe nk'icyamamare. Uyu mukino wari ugamije imyidagaduro no gukangurira abantu gukora siporo. Celebrate boxing match. Muri uyu mukino habereyemo ibintu byinshi bitangaje ndetse bitandukanye, ndetse Anita, Pendo na Mama Sava bakinnye uyu mukino bateranye amakofe karahava. Gusa umwe muri bo yateye undi kofe, undi nawe yitabaza kwiruka, yibuka ko ari mu mukino w'iteramakofe ahitamo kugaruka akora mu nganzo nawe yivamo arasubiza. Kurikira iyi video yose ubashe gusobanukirwa uko iyi game yagenze. Ariko kuri mwakubonye ko namuhaye ibye byibura yagerageje nka kuri round ya kabiri niho yagerageje kuzana imbaraga. Uyu ni umukino w'iteramakofe wari wahuje abagore babiri b'ibyamamare bazwi cyane kuri social media cyane cyane mu Rwanda, kuko ni n'abanyarwanda bihuriye mu mukino w'iteramakofe. Gusa uyu mukino bakinaga yari corporate. Ni umukino bakina umuntu agatsindwa ari uko akubiswe knockout. Knockout ni cyagiye umuntu wamukubise ikofe akagwa agahwera kubyuka bikanga. Ibi bisobanuye ko iyo bawukoze bagakina hakabura ukubitwa knockout ngo ahwere, bose bagakina bakagumya bahagaze kugeza aho umukino urangiriye, nta numwe urakubita undi knockout cyangwa se urakubitwa knockout, bifatwa ko bombi banganyije. Ni nabyo byabaye kuri uyu mukino ahuzaga Anita, Pendo na Mama Sava. Barakinnye bose bagwa miswe, ariko uku kunganya banganyije ntibisobanuye ko umwe atakubise undi. Nk'uko byagaragariye amaso, byagaragaye ko Anita, Pendo round ya mbere na round ya gatatu muri izi round eshatu bakinnye zombi Anita, Pendo yazihariye agakubita umuntu, naho round ya kabiri Mama Sava nawe yagerageje kwikomeraho agakubita umuntu. Mama Sava ubwo yabazwaga impamvu akubiswe yasubije utya: ubwa mbere nari ninjije muri ringi nabanje kubivuga, ariko nari nzi ko ari ibintu biteye ubwoba cyane. Numvaga nyine mbere ntarageramo navugaga ibintu ndaza kubishobora, ariko ndashimana ko nabishoboye kandi byagenze neza. Nk'uko twabivuze, uyu mukino wabahuzaga ni umukino witwa corporate, aho twabisobanuye ko ari umukino usaba ko umuntu akubitwa knockout ngo bibarwe ko yatsinzwe. Aba bombi bohe habuze ukubitwa knockout. Kubw'iyo mpamvu byatumye uwitwa Anita, Pendo asaba pro. Ubwo uwo mukino witwa pro ni umukino ubahuza, ariko akaba ari wa mukino ubarwa amanota, aho umuntu akubita undi ikofe inota rikabarwa, cyangwa se undi agakubitwa ikofe inota rikabarwa. Twashinaga corporate ubutaha bazaduhe pro, yaba pro ubundi mwereke muhondi. Dore icyo wamenya ku mpamvu zo gutegura umukino nk'uyu w'iteramakofe mu Rwanda. Benshi batandukanye baje bakomeza bavuga ngo ni umurengwe, ngo ifiriti irabishe n'ibindi bitandukanye, nyamaze bakibagirwa inyungu nyinshi bari gukura muri uyu mukino. Dore impamvu uyu mukino wateguwe. Mu Rwanda uburwayi butandura bukomeje guhitana abantu benshi. Ubwo ni uburwayi burimo diabete, umuvuduko, impyiko ndetse n'ubundi burwayi butandukanye, imitima, bwa bundi nyine butandura. Nyamaze ubu burwayi nubwo buri gukomeza buhitana abantu benshi haba mu Rwanda ndetse no ku isi hose, ni uburwayi umuntu ashobora kwirinda. Yego ntibisobanuye ko n'ubundi udashobora kuburwara, ariko nyine hari amahirwe menshi agaragara umuntu ashobora gushyira mu bikorwa ubu burwayi akabukumira ndetse ku kigero kinini ku ijana. Uburyo bikorwamo rero kugira ngo ubu burwayi bukumirwe cyangwa se bwirindwe nubwo aba atari 100%, ni ugukora siporo. Hatekerejwe rero ikintu cyatuma abanyarwanda bakunda siporo, basanga bashobora kuzana uyu mukino w'iteramakofe kuko nawe utuma abantu bakora siporo, akaba ari bimwe mu byatuma uburwayi butandura bugabanuka cyangwa se ikigero cyabwo kigabanuka mu Rwanda. Kubw'iyo mpamvu rero hifashishijwe abagore babiri bazwi cyane mu Rwanda ndetse bashoboye kuba bajya muri ringi bagaterana amakofe. Hatoranyijwe Anita, Pendo ndetse na Mama Sava, baraza bakina uyu mukino w'iteramakofe, ariko ingingo nyamukuru yari ukumenyekanisha. Ni nayo mpamvu bakinnye umukino bita corporate, kandi uyu mukino twabibonye ko kugira ngo utsinde biba bigoye, bisaba gukubita umuntu knockout agahwera, noneho akabura imbaraga nyine zo kurwana akava mu mukino. Icyo gihe biba bisobanuye ko utsinze. Mu gihe undi mukino w'abanyamwuga wo aba ari pro, wa mukino barwana umwe agakubita undi hakabarwa amanota bikarangira nyine umwe atsinda. Ikindi uyu mukino w'iteramakofe ni n'akazi ndetse gatunze abantu benshi batandukanye. Tugana ku musozo w'iyi video, nk'uko Anita, Pendo yisabiye umukino wa pro, umukino w'abanyamwuga umwe akubita undi inota yibarwa maze utsinze akagaragara.
ese urumva ko kantu kataba ari wane? Ku bipfusi biteye ubwoba bifite umuvuduko nk'uwa The Flash twakomezaga twibonera, ese ubutaha bigarutse byose byaba ari wane? Ndabashimiye cyane ababanye natwe muri iyi video. Nge nitwa Olivier, Imana ibarinde.